Ndagira ngo muhuze ibyo biganza rwose tubakire, bakomeze bazane iwacu mu gitaramo. Amashyi menshi cyane rwose, ni abataramiye, ni imfura cyane, ubona ko rwose babereye. Baze rero hano iwacu mu nkera y'abarezi, hano iwacu tubatera twizerwa. Iwacu ni kwa Marembo asimbura amariza, avunyishije tubwira abakunzi bagakuraho umuzaniro, agatambuka maze buri wese iwacu agasanganizwa ibyiza bimukwiriye. Nibakomeze rero batambutse turazima bose, bakomeze baze rwose bakureho umuzaniro mu Imana. Bakomeze mubabwire rwose, mubahe karibu kandi mubereke ibyicaro bikwiriye imfura, ibyicaro bibereye abataramyi. Ye, ubwo agatinga turi kumwe n'ukakariro cy'umugambi yemeje kwiga gasa n'igikaro cy'imfizi, ndi rukwaya rw'inkwaya, rusakara n'inkubito y'ingoma, n'icumu ricumbikira abacumbitsi, nkaba inyamibwa y'ubufundu ugendanije abo kwijanja, bagita rudatinya mwene ntabwo barugega n'ingoma, ndunguro nkwananiye abanzi. Nitwa Kubana Pacifique Wasengimana w'Urwerandinda rwa Rwatambuga. Iwacu ni mu mfundo, mu mfura zifungura ubundi harya impyisi n'ibisamagwe, ndamutswa rubangukana bigwi twataramye. Banguke rero data kandi nawe twarashimira kandi ndabyishimira cyane. Hano iwacu tubonye abashyitsi, uko nabitegereje nabonye atari ubwa mbere basanzwe batugenderera. Nabitegereje batambuka, mbona barimo basaza b'imvi z'uruyenzi. Mbwira abakomereza intimba ukureho umugore, bakomeze bazi iwacu mu gitaramo. Nabonye abo basaza rwose ari abasaza babereye inkera, hambavu bari kumwe n'abakecuru beza beza cyane, babandi rwose bazi gukenyera umushumu ukanyosha umushanana, babandi basokoza uruhanika ndetse n'urugangazi. Ngira nti nimuze hano iwacu mu gitaramo dutaramane, nabakunze cyane. Bari kumwe rero na ba beza ruhimbi n'ubundi ba matakwa basha inkanda, ba bandi rwose beza beza cyane, kubirebera bisa no kubaho. Ahari iyo nza kuba mpungiwe n'imvura y'amahindu nari kwemera akancoca, ariko gakomeza nkirebera abo beza. Ndangije ndavuga nti nabo nibakomeze baze mu gitaramo. Ntabwo bari bonyine rero, bari kumwe n'abasore b'ibitugu bigari, bya bindi byahetse imitavu. Ndavuga nti abangaba nabo baseruka cyane, nakwitegereza rwose nkabona nakumva umurindi uva mu melodi yabo. Ni nimuze mu gitaramo data kandi dawe. Rero uko nabitegereje nabonye basumbije uruhanga. Nagize ni mubyeyi rwose nimugejere abantu baduhera ikaze hano iwacu mu gitaramo. Niba ngombwa mukabona ko twataramana muri iki gitaramo, bagendere nabo dutaramane n'imfura cyane. Mugendere kandi musakare mwumvwe. Niba barayiteguye ikabashimisha, nayitondeye rero. None umusore wanyu abishoboye. Cyane, ni umuhanga rwose. Ni intore. Intore. Intore rwose, umwana muto. Yabihuguye. Yabihuguye, yatojwe byinshi bitari, nizere ko n'indangagaciro kandi azaba zifite nyine n'umwana w'Umunyarwanda. Cyane. Ni intore. Maze rero Manuel kandi umubyeyi kandi umuvandimwe, kugira ngo iyi nzoga azakuba hafi, mubwira atere intambwe akurikiye. Ati uyu nguyu rero niwe wantoje kumasha, niwe wantoje kwinikiza. Ati uyu nguyu niwe muba hafi. Urabona ko buriya uriya n'ubundi umugaragira ushobora gusanga ari we ufite igarade riri hejuru ya bariya bose. Ndagira ngo rero bakwizeye, ndagira ngo utambuke hariya hejuru kuri Ruhangwamboni, ugende urebe ibyicaro bya sobuja hose, ugende wicaremo wumve ko nta kibombe kirimo. Maze ugende kandi ujye wicaramo nanyeganyeze wumve nikiza kuba kirimo kize kuguturikana, turasigarana umuhungu wawe sigaye. Tambuka rwose ugenda wicaremo unyeganyeze twumve, uce mu ruce unyeganyeze, utambuke rwose ugende unyeganyeze wumve rwose. Nuza gusanga ariho kuze kuzamura icumu rya hejuru y'urugo n'uzakoze kwivuga, baze kuguha amashyi y'inkono, utambuka n'intore rwose, ugende rwose unyeganyeze sawa. Ikiza kuguturikana kiraza kukujyana, turaza gusigana umutwe wacu sigaye. Nuza gusanga rwose nta kibazo, uzumujyane rwose. Ati rwose numvise rwose umutekano ari njyewe n'ubundi kuko ari wowe ucunga. Amashyi y'inkono, uriya musore akoze akazi gakomeye cyane. Mutandukanye nawe hejuru y'uruhambagoni, nawe ndaza gukomeza gukurikirana ikibazo cyawe. Mutambukane rwose umujyaneyo. Kandi uze gucunga neza, burya ngo nta murinzi uri inyuma y'uwarinze, hato utaza guhindukira ukamubura. Basore beza, namwe muraza kwegerana, nabakunze cyane, nabonye muri imfura cyane. Ntabwo ndi buze kubasaba ko mwivuga, ndabizi, ndabibona kandi muri imfura cyane. Ariko mwamubonye Jacques ko we yamaze kuzamurwa mu igarade hano iwacu, ntabwo ndi bubasengere umugisha ukigera aha ngaha mba nawuguhaye. Ariko mwegerane, ndagira ngo musabe yongere yegere ijuru. Mwamubonye ko yazamuwe mu igarade, yabemeje buriya. Ndagira ngo muhindukire mu murebe mwese, muhindukire icyarimwe mu murebe neza. Muri ingabo ze, nimurangiza muhindukire neza rwose, muhindukira gutyo, mujye muhindukira nk'intore, muhindukire mu murebe neza. Dore nguyu ahahagaze, mumwitegereze neza. Urimo muramubona hariya. Ndagira ngo izo mbunda zanyu muzishyire ku rutugu rw'ibumoso, zose muzishyire ku rutugu rw'ibumoso, kugira ngo rwose mumuhe icyubahiro agomba. Uriya se si usubahatse se? Sinabonye ari mumugaragiye harimo mwese muri baje. Ndagira ngo rero ko basigaye muzamure mu pigisani rwose, mugire muti nuko uratwemeje. Ubwo rero twagira ko basigaye salute imbere basigaye arabemeje, habere icyubahiro mwebwe kagomba. Rero ndagira abasore babiri muze aha ngaha, abandi babiri mugende hariya, nkomeze igitaramo cyanjye. Bakomeze batambuke rwose hano iwacu mu gitaramo, maze baze hano iwacu mu gitaramo. Maze basore beza, namwe muze guhindukira muri aha ngaha ni yo. Y'amatera agahinda n'amanyagwa, inka dutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda. Mbe mutoni wacu, mbe mico myiza, subira rimwe mungurize, ye nimumumburize bakobwa, ye nimumumburize babyeyi. Nsubire mu byimbo byanyu n'ubundi kandi ndatebuka mu nga y'ubutinda, ariko sindi buhere. Amashyi y'inkondo, mwakagira Imana mwe, twakira neza rwenge ja. Ndabizi uri imfura cyane, nari ngiriho gukurikirana, ariko ntabwo nagukurikiranye nk'umushinjacyaha. Ndagira ngo wegere hino maze nkwereke icyo ugiye kumfasha hano, nkomeze nkurikirane icyifuzo cyawe bakigejejeho. Kandi urabizi iwacu ndi imfura cyane, urabizi kandi iwacu ndatebuka. Uramubona rero umweza ruhimbi wacu aha ngaha, urabona ari kumwe n'abasore b'ibituza bitatse ibyuma, urabona rwose ari kumwe n'abasirikare. Aba nibo bamurinze ibishama, nibo bamurinze ibitsimbanye, nibo bamurinze twa dusoresore tuza tugiragira. Dore ko jye utwo ngutwo. Ndagira ngo rero bano basore b'ukuntu uza kumubamuraho rwose. Ubwo niba hari ukuri buze kuba, niba ari ukuri buze kubabwira, sinzi uko muri bubivuganeho. Ubwo ngubwo nakubwira icyo uze guhita ugaruka, ariko uhita ugaruka nkubwira rero iri jambo rimwe risigaye. Iyo shyimbo yawe rwose uze guhereza iriya mfura ikuba iruhande, maze bari abasore ubwo icyo uza kubongorera ntabwo nkizi. Ahasigaye nanjye uragaruka nkubwire ibiza gukurikiraho. Ati: "Umusore mwiza rero kandi umusore w'igikundiro, warakoze cyane kurinda." Mushiki we ariko burya wenda gutindira mumuha amashyi n'impundu n'umusore rwose, nabaze ukuntu agenda ababwira amagambo meza cyane. Ati kandi nawe musore mwiza rwose, nabonye utambuka neza, nabonye urasa ugahamya intego, kuko aho nabiboneye ni kuri uyu mweza ruhimbi. Ni ukuri mwamwitayeho akirane, nakubwira iki? Ababyeyi namwe, nze kumva amashyi n'impundu, nze kumva rwose babaga ibiganza bihuye, maze ni ukuri kigihugu. Ariko mukagira Imana, ntabwo mugeza ku byishimire koko. Amashyi n'impundu, mukagira Imana mwe, amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane, numve izo mpundu. Ati yo, ati uyu niwe musonga rero wasonze kugana inganzo, umutima untera kumena ingando, ntakunze by'ubu ngubu. Uyu nguyu niwe atigeze atendeka nka bimwe byateye ubu ngubu. Uyu nguyu niwe yakunze by'agakabyo, rukamurega akagwa ivutu, ariko ibyo ntabwo ari ikosa yari kuzazizwa, nta nibwo ari ikosa yari kuzazira, ahubwo uyu nguyu niwe n'ubundi Imana yari yaramwandikiye. Mwongere umuntu iki kiganza tumushimire. Yamuteguriye rero ururabo rwiza cyane kuri uyu munsi, urabona ko rwose agatsinda icyago karamutse akishe bajyana, akorera urugo kandi niyo agiye kuguhakorera ikofu rwikoreramo, ntabwo akubwira ngo ndakugire. Ongera umwongere baguha amashyi n'impundu, amashyi n'impundu, mukagira Imana mwe. Maze rero byabo umugero ngira ngo babibonye, reka nyamanza ku nyoni, ndagira ngo ubwiyegereze weho, ufate ikiganza cyawe cy'ibumoso kinyuze mu bitugu bye, kwa kundi uzamutetesha ukamutonesha kumwongera kubimubwira, ubyereka imiryango yombi. Ngaho rero yo, amashyi y'impundu, ariko mukagira Imana, ni ibintu si byiza koko, ibintu ni byiza cyane. Mirindi ya ngoma, ishyamba rikwiye iki? Mirindi nyakubyara, ishyamba rikwiye inka. Mirindi ya ngoma. Data kandi dawe, munkundire, munyemerere, maze numuke ivuge kandi nanivugire mu mazina yazo. Abikunda cyane rero, rubangukana rw'inashyo, rubangukana rw'iwabo tigirwa n'umukomezi n'iki n'agatina turi kumwe rukaka n'urutica umugambi wemeje guhiga neza n'igikaro cy'ifi niruko yakwihwa nirusakara n'ingumi itagira ingabo n'icumu n'icumbikira abacumbitsi umbaze inyamibwa mupfuru ugenda n'ingabo ku ijanja wa gitaro udatinya mwene ntabwo worogega n'ingoma ndumurogohana n'iyabanzi nitwe kubona Pacifique wasegima waruberaninde rwa rwadabuka iwacu ni mu bufundi mu mfura zimvungura umujyana ibikesi n'ibisababo naje rero. Ay, yeah. Nibwo imbaraga imanutse ku ijuru rya Kamonyi, ivuye kuri Shinyamu, igiye gushoka mu makere. Babi nawe, yeah. Mugira ngabo ngabo yica abagore, ikaramya abagabo, ikaremereza nabo twari kumwe mu ruhimbi. Muzaza uremera ukaza amacuri y'amabere maremare, inyuma zagize kiraramba, yambara ingore ebyiri mu nda. Badaramariza nayo umuntu bw'impama gutabara yarwe ngo yaraye yimanye inka n'inkomere, none yaraye cyangwa wanjye isigo kwenda urugamba. Ay, yeah. Bekana kari kurengarenga mu Rwanda cyangwa uradinde, uradinde mama, dushora n'inka kuko batazigira bashora amagambo. Baraye bambarira bambeshya ku ruramba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku marema. Narababwiye, ay, yeah. Nzarwahurira kure, nzarutega urugo rw'inyuma ndende y'umugongo muremure ukazazirasane mu nka mama nikundira amagaju, mu mfizi mama nikundira rusengo. Burya kuragirana n'imfizi bitera ubugabo, gutahana n'imfizi bitera ubutwari. Uzaza ureshe rukaza amacumi y'amabere, rutanga rw'amaboko maremare, isibo kwiga urugamba. Ay, yeah. Baraye bambarira bambeshya mu ishyamba rya Nyungwe rirerire, narariragiye, nararigenze, narariragiye, nararigenze, mbona ishongore mu mabondo bakazicutsa ibyo bazihamagara. Mama rero, mama zirimo rugira rujyamo intambara amacumi. Warucoze manzi maririmba mu mihigo. Imfizi y'amugumya umwigera urwana umwaga umwibirizi y'igarurira rusya y'inyegamira. Musaka yagarambye irakari y'igerero. Rose kwigana yibarije no mu mazirutse ku mugore urwo rugendo namukanyereza no kumugumbira. Asanga iziga mu kari zimaze kugaba amaboko hejuru ya Ruzizi. Zugarira Nyambanira. Amaboko yazimajyagwa muzonge hagati za Rwanga Zabaye mu mihigo umvibaye. Rubuza guhumeka iremera amahanga igitabo bakora muri mariko mukunda kukimpaka muracyitera mihigo none mugira mihari na mihana ya mihana muhigo yambo z'urweza amahembe. Batina bakora baranire bagize umuvuduko kugeza mu ruhande rw'umugo ruhande kuyogana nyirahira rubanda ngo rwiburaga rwaba tuvuga niba bayishije kugira gushaka nta mashashi y'amahoro. Umwami wacu bageze mu bufuru inkuru zongera kuhungukira aramagira impiga nyakayaga zivugurumye kwa Segimana Sebahira aragihugu kabiri gatume impeta ruracavuga ati nukimuhira umubyeyi barushingiye ku muheto acota mu umunsi umusozi wa Nyakayaga barimo kuba bambambaye cyane bamashyira zivugiza ahandi nyirazo zibyumvise ntizatuza basigaye beguye ikimazirana kuyimbizi n'imbibi zasizeho n'isata na shebuja impeta rutabire mwihaguruka mumure inshuti arakuri mutahira ndetse n'umurekezi mwiza ababyeyi amashyira impundu by'amoko y'Imana maze izo ngizo nizikaruka iwacu ndabakunda cyane ahubwo rero ariko mukagira Imana hari ibintu byiza. MC waka besheje arayifunguye MC yicuguse utumanyeye. Utumanyeye nakubwiye nzakwereka rukibumbe kuko ukora utumanyeye n'umutwe ije ndashaka gutura abajana akaririmbo keza ako. Ndagira ngo ndakuganirize bahereze noneho ako bashyize mu cyerekezo niyo byaramize kubera aho ngaho nibarashe kubahereza ijyanye kugira ngo abatwereke imiryango yo kugira ngo baze kubibona neza bashe gushyigikira abana babo ntukakimara mukomeze gutegereza neza umusore w'igikundiro rero kuri uyu munsi ni wowe kugira ngo wakire umushyitsi wawe ukagira ngo ufate ikiganza cyawe cy'ibumoso maze umwiyegereze ukagira Imana we maze umwe we musongo gusura kugana inganzo umutima ugutera kumerera witaguriza gihugu n'umutereke n'abandi n'abagurishije uzamukubita gatatu n'umurenga azabivuje ariko ntuzabizira azabizizure ngaho rero ntacyo cyane batumvikana neza kugira ngo asige impundu bati ku buzima bwacu butaba amashyi umuntu ariko bakati Imana amashyi menshi cyane yo ati mukomeze muze urubuno bigaragaza Imana ndagira ngo mwongere ndabona ukuntu yatangiye kwishima naza kugushimira ziguseka nta kintu bitwaye imiryango y'ugama amashyi y'umuntu ndagira ngo mwongere ukakira Imana we mwongere amashyi y'umuntu ariko imiryango y'umutima kwishima ikindi gitaramo cyo kwishimira imiryango yombi mwari mwiza kandi rwose misiri ya mwiza hano iwacu twakwakiriye ndagira ngo rero nawe kwakundi uzubaha umugabo wawe ubimwereke imbere y'imiryango y'umugabo w'amashyira impundu bakwakire n'umukazana n'umwari uje kwagura umuryango maze umuryango wacu wongere ubande wabagaze kandi ugabe amashami abazagushirikaho bazabe imaragahinda ngaho rero bigenze uko nabigenje umucyo ni uwo nguwo kandi nawe umwegereze nk'umusingi w'umugabo umugabo wa nyir'urubyaro ashyira icyapa kuko bamutukishije ubundi bajyana. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Murakoze cyane, murakoze.